akuryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi agusubiza intege mu bugingo bwawe naho wanyura mu gicucu cy'igikombe cy'urupfu ntuzatinya ikibi cyose kuko ari kumwe nawe agutunganyiriza neza mu maso y'abakobwa bawe ishyimbo n'inkoni nibyo biguhumuriza akiri humure ibyiza byo mu gihugu ikimenyetso cy'ibyiza mu izina rya Yesu amen. Fireman, yewe. N'abaturage batari bakiyere imbaga inyuma yawe. Ibi bivuze iki kuri Fireman? Ni by'agaciro gakomeye cyane. By'agaciro gakomeye. Andishimye cyane nange byandenze ariko ikiruta ibindi byose ni ugushima Imana ko anje amahoro ko kandi byibuze abantu bakimfitiye icyizere ni by'agaciro cyane. Fireman, umaze igihe kingana n'umwaka ku kirwa cya Iwawa kuri Fireman aha wahigiye iki Fireman wagiye Iwawa na Fireman kurubuje bitandukaniye ni byinshi ntabwo nabivuga ngo mbirangize ariko ndumva ibikorwa aribyo bizavuga cyane kurenza uko nabivuga mu magambo ibikorwa nzaba nkora ubu ngubu bitandukanye n'ibikorwa nakoraga mbere kubera ko uwo nari we atandukanye n'uwundi we uyu munsi so Imana izabimfashemo kandi navuga ngo nta wigira abantu bose bankunda abantu bakunda abantu bumva ko indangagaciro z'ubunyarwanda zakwimakazwa bazabimfashemo tubifatanye twese tuzabigeraho. Wakwibutsa abadukurikiye wenda impamvu nyamukuru wafashwe ukajyanwa wafashwe tariki zingahe go ugifatwa wabyakiriye ute Iwawa bwo wize iki bo njya kujya Iwawa nafashwe kubera ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge murabizi ko ari cyajyanirwa n'amategeko ariko ntago bigeze babimfatana ariko bari bafite amakuru ko mbinywa buriya hari ikintu udashobora guhisha birashoboka ko wahisha abantu ugahisha ibintu byinshi ariko wowe bwawe ntago wakwihisha navuga ko kuba bari babizi ubwabyo ari byo byamfatishije bakamfata ariko byari binakwiye ko nari narabuze ukuntu mbivaho leta irabikora njya mu kigo ngororamuco ariko ubu ngubu ngabutse nduwundi nari narabuze ikintu cyatuma nongera kuba umuntu ariko Imana ishimwe cyane. Ibiyobyabwenge wakoreshaga byaba ari ibihe Fireman? Ni byinshi bitandukanye ibisindisha itabi heroine byose cocaine byose byinshi cyane bivuze ko ubu nta na kimwe ubu ngubu nyine uku ndi kumbona gutya ndi fresh ndi sober kandi ndumva aribwo meze neza kurenza uko nabaga meze na mbere. Uvuga iki muri gahunda ya guverinoma ni nziza ifasha urubyiruko ubonye ifasha iki? Birumvikana ifasha urubyiruko kubera yuko tujyayo tutabishaka kenshi ariko nyuma y'igihe uza ubona yuko ari wowe biba bifitiye akamaro kuko ni wowe baba bubaka ubuzima bwawe bw'ejo kubera ko iyo ugize ejo hawe heza n'igihugu kigira ejo heza ni ukuvuga ngo uruhare rwacu rwari rukenewe mu gutanga umusanzu mu kubaka igihugu. Haracyari abandi bahanzi bagikoresha ibi biyobyabwenge kuri Fireman ubutumwa wabagenera ni ubuhe unatubwira umwuga wize hariya nimba ugiye kuwushyira mu bikorwa? Ubutumwa nabagenera ni uko ibiyobyabwenge inzira yabyo birangira nabi ibyiza ni uko babivaho mbere yuko bibabera bibi cyane kuko nta cyiza cyabyo naho ibijyanye n'umwuga nize ubuhinzi n'ubworozi kandi burya ubumenyi buba ari bwiza ntabwo umenye igihe wabukenerera anytime urabukenera so rero ndumva ko ibiyobyabwenge ntabwo ari byiza byo kubivaho ni byiza kurushaho ariko ibiyobyabwenge birica ndumva ari ibyo navuga murakoze. Tafuge ngo irahita izamura irindi ngira cyangwa oya ntabwo ubu ngubu nibwo nkigera hano ubu ngubu niwe muntu wa mbere duhuye ntabwo nari namenya byinshi birenze ifoke mbanza kumenya Fireman amahirwe masa murakoze cyane ya kuko mubona rero n'ubusanzwe abantu ni benshi cyane aho urubyiruko ruvuye wa rwakiriwe Fireman ku ruhande rwa Bulldog bivuze iki ibingibi? Bon bivuze yuko ari ibyishimo kuri family yacu na bagenzi banjye nyine dufite icyo duhuriyeho nge nawe kuba yagarutse mu buzima busanzwe kandi ntekereza ko kuba yagarutse afite icyo yize muri iyo gahunda aba ari ikintu cya fresh.
haba byaba ari kimenyetso simusiga cyuko hari ingufu zigiye gushyirwa muri Tuff Gang. Oya bya Tuff Gang naho bihuriye nibyo ngibyo agenda ku giti cye nta Tuff Gang twarihagaritse ibikorwa bya ariko giye nawe ku giti cye cyangwa nabandi twarakomeje gukorana ntagari impamvu ya Tuff Gang ni impamvu yo yizina rye ku giti cye n'iterambere rye ku giti cye n'icyo giye mba ndebaho cyane ya kubera afashwe nk'umu legend cyangwa se nk'umuntu ukomeye cyane muri hip hop akajyanwa wa yagirizwa ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge ndetse nawe akavuga ati ubonatuye kubiri n'ibyo biyobyabwenge kandi byaje bivugwa ko mu bahanzi harimo ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge iki ntago cyaba ari kimwe mu cyaba cyaratushije ku mitima yanyu nk'aba hip hop bo icyaha ndi gatozi ku rande rw'umuntu kandi ntago biri mu isi ya hip hop gusa ibyo ngibyo twaje tubisobanura kenshi nabandi ba artiste babikoresha cyangwa n'izindi domaine zitandukanye z'ubuzima ushobora gusangamo umuntu uri muri iyo kategori nyine ushobora gufatirwa mu biyobyabwenge kuko mu by'ukuri urebye abo yarari kumwe nabo hariya babonye ntago ari abanyamuziki gusa harimo abantu b'ingeri zose so nuko ari we wabayeho wo muri cadre ya muzika ariko n'abandi bashobora kuza bakaba babikoresha kiriho cyo nuko nyine iyo bagiye ugeze ku rwego rwo gukoresha drugs bakagera bagufata kuri ya rwego bakajya kuguhugura nuko uba harabayeho icyo bita drug abuse nuwo ngo uba warumvije ko drugs ari ibintu byoroshye kuba wakoresha cyangwa ari ibintu biri ize kandi mu muryango nyarwanda ntago byemewe uko tubizi ubutumwa kuri Fireman bon ubutumwa ni uko namwifuriza ko yahagaruka kongera akora music agatera imbere ya akaba n'urugero rwiza ku bandi babashije kujya hariya cyangwa bari muri iyo nzira itari nziza tu bikagaragara ko ibintu byose bishobora guhinduka kandi nkurikije uko muzi cyangwa nkurikije uko twavuganye mu gihe cyose yari ari hari yambwiye yuko ufite gahunda yo kuba yabivamo akajya mu murongo muzima tu. Aha ngaha turi kumwe n'abantu bahobe Fireman bamubwiye amagambo menshi yo muri Bibiliya tuwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena ni byinshi cyane. Aha ngaha turi kumwe rero na bamwe mu baje kwakira Fireman murabona ko abantu bakubise buzuye imbuga iruzuye abaturage ni benshi cyane. Amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana musaza. Uyu Fireman ni umuniga wacu tumwakiriye nk'umuniga nk'umusitari nk'umuntu w'umutavugenge wakoze ibintu byinshi ariko yemeye ko avuye kugororwa ntabwo ibyo avuga mu rurimi rwe birenze ni ukuvuga ngo ibyo avuze nta muntu wasubira havuye bigomba kuba byiza kurusha uko tubigendamo twabiretse twarabiretse aratubwira impamvu yabiretse atubwire ahantu avuye ko ari byiza n'ababikoraga bose bareke ibyo bintu ibyo avuga ni byiza bifite fondasiyo ikomeye bifite ishingiro rikaze n'ababikoraga bose bagerageze kumenya ko aho avuye hatandukanye n'ibindi bintu byose bitandukanye n'ibikorwa bibi bikorwa birenze ibyo yakoraga ubu agomba kuba umusitare akamamara agacuranga indirimbo tukazumva za Fireman nk'umusitare turamuzi turamwizeye araje dukoreye ibindi bishyashya bire nze ibyo by'ibiyobyabwenge cyangwa by'itabi. Urakoze cyane Fireman ku ruhande rwanyu mu byakiriye bite kumubona mwaje kwakira Fireman twaje kwakira Fireman nk'umusaza wacu bivuze iki kuri mwebwe niko twari twaramubuze kubera ibiyobyabwenge yakoreshaga yari yaragiye ku ishuri kubyihana ariko turishimye kuba tonye tumubona araduha ibitekerezo byiza ku buryo aha ibihano avuyemo icyakuye mbese agiye kutuganiriza nk'urubyiruko kugira ngo n'uwabikoreshaga ntiyongere kubikoresha kubera ububi bwabyo mumwigiyeho iki tumwigiyeho kuko avuyeyo avuga ko yaretse ibiyobyabwenge n'abandi bose barabibona nibyo twamushimira Fireman nk'uriya ajyanwa hari ahantu kubera imyitwarire itari myiza ariko akaba yaraje ahindutse aduhaye ubutumwa nk'urubyiruko twebwe biradufashije bitumye mbese ari uko tugomba kwitwara neza kugira ngo ejo hatazagira utakaza akaba yajyanwa ari ahantu gusa Fireman turamwishimiye ni umuraperi dukunda murakoze Fireman nk'umuhanzi nk'imwe mu nkingi ya mwamba wazamuye idrapo cyangwa se wazamuye ibendera rya hip hop
mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze yacyo. Mubonye ko avuwanywe mu kigungura muco cya Iwawa, yize ibijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi, yakiriwe n'urubyiruko rutari rukeya, yakiriwe n'abasaza, urubyiruko cyane cyane rwibanzemo, yahawe impanuro. Abamwakiriye mwabonye ko kumuhobera, yakirijwe cyane amagambo yo muri Bibiliya. Ntago Fireman rero ari wenyine, ahubwo ari kumwe n'urundi rubyiruko rwigaga imyuga itandukanye ku kirwa cya Iwawa. Mbibutse ko bamazeyo igihe kingana n'umwaka wose. Ubutumwa Fireman avuze agiriye abandi bahanzi nuko bakabaye bareka ikijyanye n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge ibyo ari byo byose nka kimwe mu bizabafasha gutera imbere. Aravuga ati kujya mu biyobyabwenge ni kimwe, ariko none ntago nari nzi ko nakabaye mbireka. Yashimiye ubwo ni ukuvuga ko ari ishimwe kubijyanye n'ubuyobozi bwamutekerejeho kuba barashyize iki kigo kigura muco cya Iwawa. Murumva ko ari umusaruro, ari umusingi ufatika. Reka twitege ko Fireman n'ubusanzwe agiye kuzamura drapo muri hip hop nkuko byarasanzwe abikora. Twizere ko hagiye kubaho impinduka ku itsinda rya Tuff Gang ryari risa nkaho ryageze mu marembera yaryo. Kandi tunitege ko n'ubusanzwe hip hop igiye kongera ikaba inkingi ya mwamba muri muzika nyarwanda. N'ubusanzwe reka tunyarukiraho bagiye kwakirira uru rubyiruko ruvuye Iwawa. Mwumvise ko Fireman mu karere ka Kicukiro ari buje ari meya mu bari bari Iwawa. Ndacyari Ndahiro Valence Papi, ntuze gucikwa, turaje mu kanya. Bigendanye n'umwuga mwiza abizo ibikoresho na gahunda ya BDF nyamara bimurayiye nayo itanga ibikoresho ku mwanya na koperative y'igahanga irimo urubyiruko rwavuye Iwawa nabo bakora mu gaciro n'abari mu zindi nzego. Ikibazo waba ufite wenda runaka wegera izo nzego gufashanya uhuza imbaraga kugira ngo mubashe gutera imbere. Nagira ngo muje muri iyo sosiyete n'ubundi irimo bya bindi cyagize aho bijya n'inzego zitandukanye, hanyuma abashobora kwishyira hamwe tuzafashanya. Ariyo ko bagashakira ibikoresho nimi ibikoresho n'ibiri kuko nanone urubyiruko ariko abafanta ntibazabonetse abantu mwabaye icyoko, ntabwo byatubuza ko mwabaye icyoko, abantu baba bavuye kure. Ane intore ishobora by'ijambo hari uburyo